Nari nagushatse nakubuze wicaye hano. Aha ngaha naje gufata akayaga. Mbese ngo umeze ute? Diana ari he? Ese Diane, wa mwana, reka nkubwire, buriya umbajije Diane mba numva n'umuntu utakaye. Nibyariye icyishimo. Sinari nzi ko umwana w'umukobwa amera kuriya. Nari nzi ko umwana w'umuhungu ariwe ugomba kuba wagira amahane, ariko Diane hangejeje bera sinzi ikintu nzakora. Uriya mwana ntabwo nkawajya gushaka nk'abandi, reka nta n'igitekerezo afite, ahubwo aragira ati: "Muzahaguruka muri urugo munsi." Mama Diane, reka tumwihorere twivugire ibyanjye. Ese ntabwo uzi wa muhungu nakuganirije ko wamutetse? Wa muhungu ugenda kuvuga ngo ni chéri wanjye. Ariko se wa mwana, ubundi ibintu by'aba chéri utangiye kuzana muri uru rugo, ubu urabona bizaduhera koko? Reba Diane mukuru wawe aricaye ntarava aha ngaha, none nawe w'imyaka 10 n'ingahe ngo aba chéri. None se kuri guhita uvugira hejuru ntarangiza kukubwira? Twaraganiriye dusa nyine nk'abaganira nawe ati nyine turaganira, njye mvuga nzanamo ubukwe nyine ariryo kari burage, nanjye numva arabyemeye. Uri kubyumva gute? Kandi nyine yari yanambwiye ngo araza kundeba. Ndi kubyumva gute rero mwana wanjye? Njye numva ibintu by'uko waba ubihagaritse, numva ibintu byo kuzanamo ubukwe n'izi ntambara mfite z'uyu mukobwa zitaranacogora, zitaranagira gute, Diane mbona azasiga twishe Ariko rwose. Se ma, ubundi ko numva ubushyira Diane imbere, ushyira Diane imbere, ntabwo ureba ibintu agukorera? None wagira ngo nkore iki se? Hano ni umugabo wanjye, hano ni homba twahabanye na Diane, arahakurira. None se uragira ngo bigende? Intambara ni ukubera wowe n'uriya mwene nyoko. Ugize amahirwe ubonye umvana hano ndagenda. Buri munsi, buri munsi, buri segonda, buri munota aducyuriranga imitungo. Noneho basingize tugize n'aya mahirwe, njye nkabona unkura hano, wowe mugasigara None se muhanga. utangiye kwiheba mu myaka yawe ufite mike koko? None se ubu dukora iki? Diane naguca igihanga nkaba ndasigaye n'iyo mitungo waba avuga ntazi iyo biva n'iyo bijya, hano ntazandi guhohoterwa koko? Wa mwana we. Erega buri muntu areba aho inyungu ziwe ziri, kandi buri muntu aba akize amagara Ese wowe ye. urirukankanwa n'iki? Harya ngo ni intambara Diana turaza, niyo mpamvu uri kumva ko wajya gushaka umugabo nta n'imyaka 20 uragera. Mama, gushaka ntabwo ari imyaka, gushaka ni mu mutwe. Ibyo nabyo wari ubizi? Wari None se ubu nuramuka unsize, harya ngo Diane ngo ntagushaka, ngo ntashaka uriya mwene nyoko, none se ubundi nzasigara mu rugo jyenyine igihe na Diane bizagenda bite? Jamani, reka nkubwire, ndashaka kubahunga wowe na Diane, intambara zanyu mukazisigaramo, ariko nyine nzaza nza kukureba, kuko Urashaka Diane ntabwo kuduhunga? namugusigira nyine ngo ngende gutyo burundu. Urashaka kuduhunga? Reka nkubwire, yarambwiye mu kanya kagiye kuza. Reka ngende maze nkore isuku, asange basa neza hatajagaraye. Urabona buri kimwe cyose cyangwa n'igihe kiba kireba, asange ntuje nta kajagari mfite, sibyo? Agiye gukora amasuku mu nzu, sibyo? Ariko nyine uno mukobwa wawe azakwikoreza amaboko, urarya uri menge, sibyo? Wa mwana we, umutima warandenze. Ni ukwihangana. Wavuyemo nabaye igihahamuka hejuru y'umwana nabyaye nyanitse isi. Wagiye kujya kwiyahura ngo mu rugo angana gutya. Mwiriwe neza. Muragenzwa n'iki? Yari arimo aseko abigahiye. Inde? Wowe ureba Berasi uri wahe? Yenda chéri wa Bera yaje kumusura. Uri igiki? Ngo uri chéri wande? Uri chéri wa Bera. Ntabwo yakunze. Ariko akumiro ni amavunja kumbwira se ngo umarire. Urumva kumbwiye kuri chéri we, hari ikintu na kimwe jyewe byamarira? Ntacyo byamarira, nta n'icyo byanyungura. Yego, kuzi ko nagize ngo byibura hari n'ikindi uje kureba muri urugo, none ngo uri chéri wiriya ngegera. Iriya mbwakare. Sogare. Bera niwe uvuga gutyo se? Niyo mvuga gute, wumvaga ndi kuvuga nde gute? None se Ahubwo se ubwo we uri uwa hehe koko? Uri chéri wa Bera? Sinzi Mu we. buzima. Sinzi we. Ubwo se wagiye gukundana n'uriya ureba? Wari wabuze abakobwa bazima? Ntabwo ngututse, ariko sinakugaye rwose, nta kigenda. Uri chéri wanjye. Chéri waje. Reka ye, reka ye. Ariko ubwo muba muhoberana hano mujya mu muhanda mujya guhoberanirayo, kandi mbare muhagarare. Ntabwo nta soni ufite. Isoni n'umwanda ku maso, mukobwa. Uzamwoteza n'abashyitsi nibaza ubatoteze. Abashyitsi bo kwande? Oya. Abashyitsi bo kwande? Ntabwo ibyo Ese bintu ubu ari byo. yaguhisemo? Ubu wamuhisemo? Atampitamo. Yewe ga mwana wa Ikibazo gihari ni iki? Byafite ikihe kibazo? Iyo ni- Ubu rero uraje n'isokore ki muje gusambanira? Nasambane nabi kuzimu, ngenda. Ndasambana nabi kuzimu. Nabi Kandi ubu kuzimu. nagusebereza imbere y'uyu mugabo ngo ni Icyo utakoze se ni iki? Niba ubona umushyitsi akaza, ntumuhe ikaze, umuhe karibu ngo Ikaze yicare, ikaze mu kabiri. ukamwakirana Mwumva ageze aho kumutukana. ageze aho mukoge uretse kunduhiraho, ndamuha ikaze n'akari mu rugo rwanjye, mu rugo rwanjye hano ni kwa so. Begera hino. Uretse. Ahubwo reka. Hano ni kwa so. Umva nkubwire, mwicare hano ku ibaraza. Nzongera kubona umuntu ugenda ndagace ku rugo kwa Nyungura, nibeshye mbona umwinjiza mu nzu. Umuntu wese uzajya uzana ngo aje kureba Bera, nzajya mubangamira agatsi gaturike. Ngaho nimusambane ndebe, nimusambane ndebe, nimusambane ndebe, Oya. nimusambane Bega ndebe. aho ujya ni Agaruka none hejuru. se ngo Agaruka tuvugane hejuru. igihe turi Agaruka, kuza. mureka agende, mureka agende. Agende se, mwari mufitanye gahunda nawe yaraje kureba. Genda baguca umutsi, ngaho genda. Iyo bawukeye se ko ari uwanjye, baca n'uwawe. Yampaye inka rwese, mbogamizi, ngaho agenda Ntabwo baguca. ibyo bintu ari sawa. Ibihe yibeshya yinjiremo cya naho hanze mubikorere. Uyu ni mama wawe. Iyo ni ngo ni mukuru wanjye, ngo ni mukuru wanjye, ariko nyine nta mahoro ajya aduha mu rugo. Reka tuze kuvugana. Ntabwo ibyo bintu ari ibyo, si wagira umuntu. Turavuga, ndabona iri nabi. Ubwo ntabwo wakwihangana. Reka Diane tuze nkwereke nkunde muti mvaje nzana abashyitsi, azantoteza, atoteze mama, n'umushyitsi uje kundeba namutoteze. Ubuse tuzabaho nta bashyitsi tugira cyangwa nta nshuti tugira? Undi yigize ibiki?